Genda design, ndi umukire. Ngiye kuba umukire muri iyi minsi. Meke igikapu kimena umugongo, uza amafaranga arimo hano. Nabaye umuzungu neza, nongeye gukira. Yesu we, Yesu! She what? Eba ahumura kubi. Ubu ngiye kuba umukire none baravuga ngo nambara rinete. Ubu nzaza nzambara aha ngaha nk'abaherwe. Ngiye kuza nshyiramo n'ingofero. Nambare bandana cyangwa nambare ingofero. Ako kanambare bandana. Hoya, ngiye kuba umukire. Mbega design ukuntu agiye kuba yebaba. Kiremere nshyire hasi. Sha ngiye kuba umusitari mitemba n'umuhanzi pe, ku buryo nzaza mva mu modoka bamuhanagura bagira utya. Oh no! Yesu we, ngiye kuba umusitari pe. Ya. Design we, design we. Mbaye umusitari, mbega amafaranga, aya mafaranga ninayakuramo indirimbo ngo mbe mu musitari mite namamara mana y'isi n'ijuru, mite nkubitamo n'ingofero ubundi. Sha Kigali, Kigali ni njyewe, nta wundi muntu uzaba muri Kigali usibye njyewe, nta wundi, ntawe, ntawe, nta wundi, n'abandi bose eba yeba data we. Yesu we, mana we. Ngo biraba Yesu! Salama wanjye. Ngwibeza reka nze mubwire. Nari narabuze umuhanzi nkawe. Funke! Atari mwana. Reka. Sha umva reka iki kabisa kirimo iki? Mana harimo amadolari. Amadolari we umva. Unywa. N'uburyo unywa nk'igitorotoro. Harimo iki se mana? Reba hano. Yesu we. Yewe. Yewe ubwo neza neza wabaye umuhanzi sigo kuririmba birenze. None umva nkubwire. Ubu muri iyi minsi ngiye kuba umusitari. N'uyu muzigo wanjye cyamamare w'igikapu. Yebaba we. Umva reka nze mubwire. Mbega ngo biraba. Umwana kabisa. Mwese mwana wambaye agapera. Igapera. Imagapera we. Mana abakobwa asigaye barambabaje ubu ngubu urumva. Ubu mbafitiye indirimbo imwe yonyine. Indirimbo imwe yonyine. Mbanze ngugereho kamwe. Nta kibazo n'iyo ryawe amasegonda mwana. Yuhu. No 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 no. Urugira farame. Wakundwa bigeze. Urukundo. Urugira farame. Kabisa kabisa. Ninde waruzi yuko. Yo yo. Nakundwa bigeza. Wango wango. Jesus is Lord. Nirugera faramire. Nanda bizi ko ruvuna. Ninde waruzi yuko nakundwa bigeza. Bigeza ha. Habaza bakubwira. Yo. Yuko erega bagukunda. Kabisa. Oh shit. Burya bose siko bagukunda. Sha kabisa ibyo ni ibyambere mwana. Cyangwa se uri inzobe. Uri inzobe. Wakundwa bose siko bagukunda. Umwana uyu nguyu kabisa. We abo kabisa. Nose mwana tuzahora ryari ngo ngura akantu mwana. Maze ayo matara ibasi yose nta n'akantu wacu umwana. Ubundi butaha none urumva. Uzaza umbona muntu bw'u band tuni. Ase ubu ntago mbona neza mwana. Shaka kabisa mwana ndakubona ndasima utwika y'urukweto ruteye amabengeza imyenda. Ingofero none rinete none sinakubwiye. Ubundi usibye ko nyina aba ari ibintu nyine ubundi nshaka umusitari muri iyi minsi. Gusa ndaje nkwereke ko muri iyi minsi ngiye kuba icyaha. Shaka kabisa nari bimwana wowe uzambwira tu. Nta kibazo musaza. Ni fresh one. Niwe design bavuze. Urimo urabikora mwibitsi wa kintu. Ahubwo nanjye. Reba ukuntu uzabigenza nanjye nyinjize. Nanjye mbikora. Wowe ikinamba cyawe noneho. Man. Ni 078. Nta kibazo wowe ubwo ntaribi nzakubwira n'ibicamo sibyo? Ntaribi. Wowe nzakubwira man. Sha ntaribi uzandikira. Sawa.